Icyo nabwira bene bacu b'Abanyafurika ni basobanurira abantu atazi inyungu ziri iruhande rwabo. Kugusobanura gusa kugira ngo umenye kuko kumenya no kwemera biratandukanye. Batwuburije kwemera. Kwemera ni uguhungabana, ugomba kumenya, ukemera icyo wamenye d'abord. Nicyo gituma ubona umuntu uyu munsi yari muri iri dini ejo agiye muri indi. Niba musoma Bibiliya y'Ikinyarwanda hari ahantu muzasoma avuga ati David yari umuhungu mwiza w'inzobe. Birahari muri Bibiliya. None si umuzungu ab'inzobe gute? Ijwi ry'umukanguzi. Twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turashuhuje abari mu mpande enye z'igihugu cyacu, hirya no hino mu ntazi y'igihugu cyacu, ndetse n'abavandimwe dukurikirana bari hanze ya kino gihugu babasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Rero turashima Imana kuri uyu munsi twagira umugisha wo guhura na Dr. Bagirishya Rusa. Ni umuhanga mu bintu bitandukanye, ajya akora analyse ku bintu byinshi bitandukanye, ariko ni n'umuntu wagerageje gusoma ibitabo byinshi, ari iby'amateka, ari ibya teolojiya, ndetse n'ibivuga ku mibereho ya hano muri iyi si. Rero uyu munsi twamwegereye kugira ngo atumare urujijo rumwe na rumwe tujya tubona ku mbuga nkoranyambaga bitandukanye cyangwa ku makuru atambuka, aho tujya tubona bamwe bavuga ngo muri iyi minsi hari ubushakashatsi bwasohotse bwemeza ko Yesu Kristo ashobora kuba yari afite uruhu rwirabura, ashobora kuba yari umwirabura. Rero Dr. Bagirishya muri rusange n'umupanafurikanisme asobanukiwe cyane ibijyanye no kumenya imibereho cyane y'Abanyafurika cyangwa bw'abantu bafite uruhu rw'Abanyafurika. Reka tubanze dusenge Imana maze twinjire mu kiganiro. Mana nziza, Data wa twese, umurengezi wacu, turagushimiye kuba wabanye natwe kuri uyu munsi, kandi tukweretse uyu mwanya tugiye kujyamo. Ubane natwe, uyobore ikiganiro cyacu mu izina rya Yesu. Amen. Dr. turakwakiriye kuri Dia Wacu TV. Nk'uko tumaze kubivuga muri introduction, uyu munsi twabasuye kugira ngo tubashe gusobanukirwa no kumenya neza abantu bamaze iminsi bamamaza cyangwa banavuga, ishobora kuba atari buhari amakuru nyayo y'uko Yesu Kristo yaba ari umwirabura. Abantu benshi bamenyereye Yesu w'umuzungu, umugabo w'imisaya myiza, w'ubwanwa bwinshimwo, w'umuzungu mwiza ushobora kubona ko yaba ari nk'umwongereza cyangwa wenda umutaliyani mwiza rwose. Ese biriya bintu byaba ari ukuri Dr.? Murakoze cyane. Simbona nuko Abanyafurika bakoronijwe, iyo umuntu yakoronijwe ibyo mubwiye byose arabyemera, cyane cyane bibwiwe n'umuntu bawukoronije. Bariya abazungu kugira ngo baze muri Afurika kugira ngo batwereke ko baturenze, Imana igomba kuva iwabo, Yesu agomba kuva iwabo. Bazana Yesu bakuye iwabo. Ariko kuvuga ngo Yesu ni umunyafurika, sinzi n'umuntu ubitindaho cyane, kuko Isirayeli ni Afurika. Yes, Isirayeli ibyo mukurikire muri histoire ni provinsi ya Egypte, Abagereki bakase bayigira igihugu kwacyo. Ariko Isirayeli none se bamuyize bose ba Aburahamu. Niba musoma Bibiliya y'Ikinyarwanda hari ahantu muzasoma avuga ati David yari umuhungu mwiza w'inzobe. Birahari muri Bibiliya. None si umuzungu ab'inzobe gute? Bivuze ngo niba David yari umuhungu mwiza w'inzobe bamugereranyaga na bakuru be birabura. Cyane ba Moise. Moise yariraburaga cyane, uko mu majyaruguru ya Egypte abantu baba bariraburaga cyane. Moise yariraburaga cyane. Yariraburaga. Mu majyaruguru ya Egypte hari yavukaga barirabura. Noneho kujya kuva muri Egypte ujya muri Israel nta n'umupaka uhari murabizi. Muri Sikana dosi bize bacukuye ejo bundi. Kane dusize bayicukuye mu gihumbi 1859, bayitashye mu gihumbi 1869, bayicukuye n'amasuka imyaka 10 yose bayicukura. Bafatanya mer
rouge bajya ngo mbere rouge igere kuri Mediterane bacisha mu amato ariko ubundi nta kirya gihugu nta mupa kubamo ni gihugu kimwe bakase nka kuriya nk'uko muvuga ngo kuwiti abana bazavuka adasomye azibaza kuwiti ari gihugu ni province ya Iraq bakuyeho mu 1962 je n'ai vu personne. Comme nous avons commis à Kamaganatanu, nous avons mis à Kusudan. Je n'ai vu personne. Non, n'est-ce qu'au Uyumunsi, iyo turebye nk'Abisiraheli. Uyumunsi abo tubona abantu batuye muri Israheli, ndetse banitwa Abisiraheli, ubwoko bwa abakomoka ku Abayuda, abakomoka kuri Yuda. Bose kabesha arabazungu bano ba Benjamin Netanyahu ko tubona arabazungu baje kuba birabura baje ko abo birabura baje kuba abazungu ryari bari abantu bari mu Israel bageze ryari amateka atubwira ko muri 70 Israel yarasenyutse isenyutse baratatana bongera kurema igihugu cyabo ejo bundi muri 45 I think mu kwa gatanu muri 48 ariko noneho niba General Titus yarasenye Israel yarabishe muri 70 nta tre yabagaho nta n'indege yashobora kubajyana iburayi abarukutse bose bahungiye muri Djibouti no muri Ethiopia no muri Sudan du Nord bose bajyaga muri bene wabo ntibari kugiburayi gukora iki ntabwo bigeze bagiburayi nani mwigeze agiburayi yari kugenda gute se nawe kubyumva mbira nawe kune muri 70 yari kugiburayi gute abo bari babatese uko bari baje siko bari bugende none se bari abarumi bari abarumi arafite amato yabo y'intambara bari abasirisire bari gukura iyo amato yari y'intambara gusa nta amato yatwaraga abantu yari ya amato bagendesha agendwa atwarwa n'umuyaga atwarwa bashyira amavuare akagenda kubera umuyaga ntabwo yatwaraga abantu kandi bari ya Roma nta nubwo yari kureshya ariko hari amazi kuri uyu mwira batashobora kwambuka byari bishoboka kandi ntabwo ari guhungira mu bamwica bahungiraga muri Egypte kwa bene wabo wenda babatwaye iminyago bagenda ari nk'abacakara ntabwo bigeze batwara ntabwo Roma yigeze itwara abacakara ibakuye muri Aziya abacakara bavuye nta no muri Egypte nta abacakara bavuye kandi Egypte ivuga uyu munsi Egypte tuvuga sabara sibari abapese bayituye uyu munsi bari abarabu ntagara bo banyagiputa bukuri bari no bari na abapersi nawo muri Iran bari bahaje muri 1631 abanyejiputa nabirabura nkatwe ubu hasigaye nka 10% gusa uzabona no muri Sudan ya ruguru barahari babirabura ubwo kumwe nabari muri Egypte yo bitari Libye hari ukuntu sinzi babahuma amaso nk'iyo bavuga piramidi muvuga ngo piramide zo muri Egypte zubatswe n'abacakara b'Abayahudi hari piramide 120 sibyo ziriya piramide zubatswe n'Abanibye simboni gituma muvuga ziriya gusa igihe izo nasuye muri Sudani ya ruguru rwa yo Medomoro hari piramide 123 ziri muri Sudani yes. Aye nubwo kumwe bagazubatse nta Abayahudi bagiye kubaka biriya ariko kubyubaka bakoreshwaga ubucakara bari ba money power baranahembwaga yibatabe ni wabo abapfiraga hariya babahambaga iruhande rwa piramidi ntabwo umucakara muhambi iruhande rwa mperi wawe je nishoka abacakara bapfaga babahambaga iruhande ntabwo bari abacakara barahembwaga n'Abanibye n'Abayahudi rega bazubatse 26,000 avant Jésus-Christ 26,000 avant Jésus-Christ. Buriya ubucakara ntibwabaga. Ubucakara buhise. Buriya bwoko bwa Israheli bwakutotezwaga. Ndagusobanurira. Muri kiriya gihe nk'igihe ba Moyize bajyaga hakurya muri Egypte ukoze icya nta prizo yabaga nta na guillotine. Ukoze icya nk'unisha umwana wawe. Nabaga obligé. Nkwishe wowe. Ndaba uburyo gukora mu rugo iwawe ntunge umuryango wawe nibyo mwise ubucakara gushyika abana bawe bakuri kubera nishe papa wabo ngomba kubara niko muzabaza ibyo mbabwira niko bimeze noneho rero ako kazi jewe nari nzi nica wowe karanjenaga kuri iyo mbonye uko nturuka naraturukaga
nkajya hakurya nuko bisa abacakara nta gucakara abacakara ubundi muragenda mukabafata mukabazana ntabwo je utigeze ijya kuzana umuntu numwe ntagiye gukemura kwigeze igira abacakara oya bibiri tugira ko ntago bazanywe barizanye bazanywe n'umukurambere wabo Yakobo bahageze barahororokera bukeye haza kwima umwami wa Egypt umufarao utarigeze amenya Joseph arangije kuko bwo kugaye bwaragwiriye bahitamo kubakoresha ubucakara wari ibyo ubucakara mu iterime ubucakara nda ari umuntu abacakara sinzi babakoresha imirimo yo buretwa nkuko biri bivuga sinzi ibyo ni bibiri bivuga ariko ubundi muri histoire uzasoma histoire yaje uti ntabyo uzabona ntago babivuga kandi ari bo babikoraga kubera iki ubuse ko twabaye abacakara muri Amerika niba byandika barabyandika kuko mushobora gukora ibintu mwebwe giwe simbi agaciro nduba ndumushakashatsi nkabyandika ntabwo bigize abacakara babo n'umunsi numwe bariya nibindi wabo n'abavandimwe baba bamuyize baba bandi barashyingiranaga n'umugore wa Abraham ziko yari umwe Ethiopian cyagiye nta mpaka yari igihugu cyari kimwe kuva muri Israel kugira muri Ethiopia na Sudan du Nord cyari igihugu kimwe nese docteur washingira he uvuga ko aba bari abisiraheli nako Yesu Kristo yari umwirabura kandi uyu munsi tukaba tutabona abandi bisiraheli birabura no tuvuye ngo ni Yesu yakomotsemwe mu gihe abayahudi uyu munsi twita abayahudi abari mu bwami bwa Isiraheli ndetse abaharanira icyo gihugu cy'isezerano nkuko babivuga ari abazungu b'uruhu rwera sinzi ubwo nturagira muri Isiraheli ntago ndahagira arabirabura muri Isiraheli gusa bari abazungu bari muri Isiraheli n'abantu banga birabura cyane barabasuzugura nyine abayisiraheli barishwe basa n'abashize ariko barahari bagera ku 10% barahari n'uyu munsi barahari babirabura n'uzabe no mu badepite babarimo hanyuma abayisiraheli benshi bari muri Ethiopia benshi uribuka n'igihe bavugaga abatwara abafarasha inzara iteye muri Ethiopia abayahudi se ntibirabura se barirabura ariko bagizeyo ikintu bakoze bari abazungu bose barabasitirije nta n'umwe wabyaye aho birabura yes nta n'umwe wabyaye ariko bazi ko rubene igihugu bari igituma biyita cyane bitaba nuko bazi ko ari force d'occupation igihugu cy'abandi bafashe na Isirayeli muvuga uyu munsi nta bihuriye na Isirayeli Yesu yavukiyemo muri Siriya Betelehemu hari muri Siriya uyu munsi Kanani ni Cisjordani kirani ni territoire ya Palestine baje barakata muri 1948 batuzayo bari ya barisikapi ba genocide bari abazungu bari muri Siriya uyu munsi 17% n'abadage n'abaswisse n'abayahudi nka Kisingeri nkari Kisingeri n'abayahudi nka Stein n'abayahudi nka Karl Marx n'abayahudi n'abayahudi bahihi bari n'abatiriki ubundi abenshi n'abatiriki katari ibyo barabizi nicyo gituma avuga na n'iriya genocide avuga ko abayahudi bavuga ngo abayahudi b'i Burayi bavuga les juifs européens na nimwe batashyira ako kantu biratandukanye rero ntubagiriranye ntacyo bapfana na Aburahamu ntacyo bapfana na Moyize bariya abazungu ntacyo bapfana na Yakobo nta na kimwe abantu bagira icyo bapfana nabo Isirayeli uyu munsi mu by'ukuri abayahudi b'uyu munsi benshi bari muri Ethiopia ni nabo Ethiopia nibo badabusize imbere y'abandi bose imbere y'abazungu ariko uravuga zariyo n'idrapo ryabo irimo n'etoile de David hanyuma abazungu babonye imbaraga Yesu afite muri Ethiopia baraza kumukopera ubundi basengaga ikigomana bita mitra baraza bafata Yuliya Constante le premier yaravuze ati ndashaka idini izategeka isi ati mitra ntabwo yagira imbaraga nk'iza Yesu ati tumurampaze tumugire Yesu nuko bagize ibintu byari kwikubabaza abakristo mwese nuko Yesu bamuhimbiye ibintu bagashaka kumugiranya n'ibigirwamana bakavuga ngo yavutse 25 Desembre ibigirwamana byose byavugaga 25 Desembre kandi bikabyerwa n'abakobwa b'amasugi Yesu ashaka kumushyira muri iyo kategori
bari abazungu abanyafrika nibyo twe dukwiye kurwanya nitwemere biriya bintu ko Yesu amufata nk'ibigirwamana byo kubera abantu basenga ibigirwamana abazungu basaga ibigirwamana oya n'uyu munsi n'uyu munsi bita les francs-maçons ntabwo bemera imana bemera imana ngo hari architect w'umuhanga cyane waremye isanzure atari kudakeneye kujya kupfuka imbere nibyo bashaka kubashyiramo nibyo bashaka gushyira mu Nyafurika ntubona mu by'ukuri dukurikiye ibyabo bizaba ibibazo twebwe Afurika turagowe n'abari abarwanya bo muri Aziya urabona ko mu Burusiya ni abarotodokisi cyane ikintu bari ko bararwanya cyane bararwanya ibintu Putin yagiye Miami abona ukuntu bashyigikira homosexualite inganye ati ibintu bigeze iwacu umuco wabutakaye ariko mwebwe murarisika kubizana cyane kuko amadini arashyigikiye bashyigikiye icyo bise mariage pour tugumanye Yesu wacu ibyo ntibyatubaho ntabwo ubutinganyi bwaza byatubaho tugumanye Yesu wacu ibyo bintu kuvuga ngo Yesu ni umugereki Yesu ukina amafilime buriya Yesu siwe Yesu wacu Yesu wacu yari umunyafurika uretse ko mu by'ukuri twavuga ko n'isi yose yatumeneye amaraso ntabwo ari uriya abagira ikibazanye inzu atazobakuye uriya iriya shusho abantu benshi bakunze gushyira mu mazu yabo dusanga ku bipankarite byinshi twinjoma mu nsengero nyinshi tugasanga iyo shusho irahamanitse bavuga ko ari shusho ya Yesu se iyo yaba yarahashite ko tubona ari ishusho y'umuzungu no ari abazungu bari abazungu numva idini yabo bayifashe idini batuzaniye ntabwo bayizanye ngo batujyane mu ijuru ngo ntibakeneye ko tujyayo ngo ntabwo badukunda kugereza ntabwo bigeze badukunda urukundo bigeze aho ngaho bashatse ikintu kitwonona mu mutwe babona ukuntu batuyobora gusa nta kindi batubwire yuko ubuzima bwacu buri mu ijuru ku isi atari ahacu ku isi bari bayikeneye noneho ndabiza abakatolika baza kunkurikira baraza kurakara kuko ndavuga ukuboko kumeze nanjye ni umukatolika nari umukatolika ubucakara bwagira abanyafurika umuntu wadekaraje ubucakara ku itariki 8 z'ukwa mbere mu gihumbi 1954 ni papa Nicolas Senga aravuga ati mugende mufate abirabura mufate ibyo batunze mufate ubutaka bwabo ibiri mu ku butaka no munsi y'ubutaka ati mwagira abacakara ubuziraherezo papa bamwise ngo ni papa imaniste papa ni nyiri ubutungane ni sa sainteté papa ni vicariat niwe vice yesu Ura papa no vice yesu vicariat nyiri ubutungane sa sainteté none se uwo muntu koko upfanike na yesu iriya shusho yaje kuva hehe Yesu shubari barayishatse bayizana niyo bari mankatanyije bafashe ifoto bashake yari yose baba ariyo adasa n'abandi bazungu cyangwa yaba ari ikigirwamana wenda bahoranye oya ikigirwamana cyabo ntabwo byasaga kuriya ikigirwamana cyitwa Mitran cyasaga kuriya ikigirwamana bya uzazesi barabifotora batabibonye ikigirwamana barakifotora nyine barakimagina bakakibumba ikiba cyarabayeho nka kuriya mu Bahindi usanga ikigirwamana gifite amaboko atandatu n'ibintu nk'ibyo uriya ni ifoto y'umuzungu bafashe y'umuntu runaka uriho bafashe hari inkuru nigeze kumva ngo uriya mugabo wakinye filimi ya Yesu ariko nanone njya nibaza uburyo bamutoje kuko isura ye isa cyane n'iriya foto abazungu benshi basa kuriya ibyo ni ibintu bisanzwe rwose abazungu benshi barasa ubwo muri make twavuga ko Yesu ukuri ari umunyafurika ni umunyafurika Yesu ukuri n'umushaka reference ya Yesu mujye muri Ethiopia niyo Isirayeli y'uyu munsi ubwo yavuze ngo Yesu yaba yari afite isura isa nka iri yatubona na bari abagabo muri Ethiopia nicyo kimwe ijya kwera ariko oya ntabwo basa natwe rwose kombo n'abanyetiyopiya benshi baba ari inzobe oya ntanubwo ari benshi hari nk'inzobe ni ibintu bisanzwe ariko ni nko muri Eritre muri Eritre cyane cyane baba ari inzobe benshi ariko ubundi basa natwe
ngasa natwe Ethiopia hari foto noneho reba no muri devise y'igihugu ya Ethiopia ni Lio vainqueur de la tribu de Juda ariko hari ibyo nigeze devise ya Lio vainqueur de la tribu de Juda bibiliya yabo ntabwo ari iburayi niyo byandiki ntabwo bakoresha ibiri isanzwe bafite ibiri yayo ahubwo abanyaburayi bari batirishije kuri iyo ariko bino bitabo dusanga muri bibiliya nao byo birimo muri bibiliya yabo none se ibyo bagiye bazungu bagiye bafata kuko kwandika byavuye muri Afrika ngirango ibyo murabizi mwose muri Egypte biritiki ya mbere yabaye muri Egypte kwisi bari abagereki baraza bamara imyaka 23 babikopurura kandi bijyana ibyanikije intoki imyaka 23 babikopurura babijyana mu Bugiriki barangije yo muri Ethiopia muri Egypte basiga bayitwitse kugira ngo babwire abantu bose ko biblioteke ya mbere abaye mu Bugereki sinzi ko mu byumwe kandi yo muri Afrika yani yo muri Afrika kandi iyi bibiliya yavuye muri Egypte babikuye muri Egypte iriya mizingo se yabaga yaburayi oya yo yandikiwe muri Egypte noneho ariko bo bakubwira ko byavuye iwabo noneho ubotesa muri barayipirase cyane bagiye bashyiramo ibindi bashaka kuko babonaga imigambi yabo niba guma kwerekana uko Yesu yarameze batazashobora kumukurikiza bagenda bahi burya no vutisa amara ipirase rwose uretse ko ngo bari kwara na Yesu biramo ibyo ni ibintu bisanzwe objectif bari bafite ntabwo ari yo kugira ngo abantu bajye mwijuru ntabwo ari yo kugira ngo abantu batungane bari bafite izindi objectif iyo umuntu ushaka ko abantu batungana ntabwo yavuga ngo bagire abacakaje ari papa ibyo ngibyo rwose sindi gituma tukatindaho ibyo murabibona gahunda yabo ntabwo yari iyo Yesu yari w'abazungu buriya Yesu w'abazungu wacu bashatse kumudukuramo kandi murabyimana namwe mubamo koko Yesu bamudukuyeho sibyo ariko se iyo tugumana Yesu wacu ntabwo tuba dukura ibintu nk'ibi ntabwo tuba dukura ibintu nk'ibi ntabwo tuba twicana twangana ntabwo tuba dukora ibintu nk'ibi Yesu wacu se we yashaka ko Yesu w'Abanyafurika bari kuvuga cyangwa Yesu wirabura kuko Yesu yaziye isi yose we yashaka abantu babaho bate ukuzi kuva Yesu avutse Isirayeli uzi ibibazo yagize kuva kera kuva Yesu avutse ntibyasubiriye kuva Yesu avutse nta ntambara zimwe za Abadavide zasubiriye Yesu yazanye amahoro ibyo nibyo batamubeshyera ariko kuvuga ngo yazanye inkota yazanye igweje gutiranya umwanya na nyina bire n'abagiriki babizanye Yesu yazanye amahoro simbona ikintu uretse gupirata ku gushaka kuko abantu babonaga uko ameze atari gahunda yabo ubundi Yesu ushoboye kumukurikiza nta kibazo twari kugira na kimwe biri mu byafashije Ethiopia kudakoronizwa kuba bari bafite Yesu ndabigusobanurira bisobanurire byumve Ethiopia yaretse gukoronizwa kubera iki kubera ubumwe Yohanes 4 niwe warampereri hanyuma apfira muri Sudani umuhungu yarasimengesha numva ko agomba kuba amperere ima Menelik de umwuzukuru wa Salomo aba asa n'usantereza igihugu aba amperere noneho rasimengesha yumva ko atabaye amperere ariko higumira iwabo muri Tigre ntibyamubabaza abazungu bashatse kubakoroniza kuko bari bazi ko bafite imbaraga kubarwanya byabagora bari bamaze gutsinda intambara zirenga eshanu muri Egypte ya Ottoman atari Egypte ya Birawa baca kuri rasimengesha kuko abazungu buri gihe ntibashaka ko tujye nawe twangana baranyirika akantu tudahuza bariko bacaho barashaka akantu kadutanya baca kuri rasimengesha ati ubundi niwe wari kubamperere bati none dore Menelik de yabaye amperere ati reka tuguhe intwaro zihagije umurwanye uwidukorane ati aragenda ni Roma kuzireba
intwaro bazimuha nyinshi pe zizumbi za Menikide. Araza hasigaye ibyumweru bingo batiri. Aragenda Shewa yadise bayu munsi yitwaga Shewa. Aragenda Shewa aragenda arambwira ati mufrere atabazungu bampaye indwa intwaro zo kurwanya ati nyinshi ziruta nizo twa dufite. Ati none ati reka tuzishyire hamwe tubarwanye. Kumva simple d'unité ibintu abantu bakunijwe abantu badafite imana batagira kandi uwo mutima yawuteye no kuba yarafite Yesu. Yes, Yesu ni spiritualité yabo. Twebwe icyo tuzira ni amadini. Nibuga amadini ndabizi murarakara. Spiritualité ni ikintu cyangombwa kugira ngo abantu babeho. Gusumba amadini kwa amadini muri buka ni intambara rigira duruje zabaye hose banatemana. Spiritualité bibaho. Noneho barwana bati azatira mu byumweru bibiri kuko baramubwiraga bati bazatira mu byumweru bibiri. Baratira barabarwanya. Wibuke baje barabwiye ati mumanike amaboko ati twebwe dufite imbunda nyinshi dufite n'abantu benshi. Mureke davuga ati mwe mufite imbunda nyinshi mufite n'abantu benshi atari ko twe dufite Imana. Niko yabashubije. Barwana le 1er mars kandi icyo gihe 1er mars mu gihumbi cyo ngari 1896 barabatsindira Doha uyu munsi mukuru bawizihiza le 2 mars mu Rwanda ngira ngiye ngwiziza genyine no yiziza wenyine ubwo le 2 mars ebyiriza kwa gatatu ubwo baratsindira Doha baratsinda bimwe bibi ariko abatariani baratsindwa cyane. Ariko hari ikintu numvishije ngo buri anga ba Ethiopia bo impamvu batsinda cyane ngo nuko bagifite ngo bashobora kuba robo bafite yasanduku y'isezerano twa buri irengero. Oya ibyo si byo. Yesu aruta ibyo byose. Ibyo amasanduku si byo byo. Yesu aruta ibyo byose. Kuri kimujya kure Yesu arahagije ufite Yesu nta kindi kinini. Ayo masezerano nta kindi kinini. Isezerano ziruta amasezerano nini. Ntaryo nta kimwe kijya hejuru y'amaraso ya Yesu. Y'amaraso ya Yesu nayo masezerano n'ibyo byose byashushanyaga Yesu. Byashushanyaga Yesu. Ethiopia nta kindi kugira ubwo bumwe ni Yesu. Noneho uzarebe iyo Isirayeli uri kuravuga nabwiye ni Isirayeli y'umunsi nta kipaniriya iheruka kuba igihugu igitwawe na Salomo. Yego buriya bukire yari afite iriya mine d'or ziri muri Siri y'uyu munsi ziri muri Siri. Yes rero barababeshya bagiye bapirata ibintu bakamenaje imva bakakubwira ngo ntibazi nawe yahambwe bivuze ngo no muri Siriya hari Afurika hose hari Afurika bariya n'abantu baje bafatanye Amerika ni nk'uko wagera muri Afurika y'umujyaruguru ukavuga mu karitaje barabarabu barabanyafurika bariya barabu bahaje inyuma za karitaje barabirabura na za Algeri bose barabirabura na za Egypte bose barabirabura. Egypte baje muri 1931 okay kuko bariya barabu bateye henshi n'i Burayi bagiye bakomeje Burayi imyaka myinshi bariya rwose sinzi abanyafurika niki kibazo mu kuyikunga muri bagirwa cyane barabibagiza ibyanyu namwe mukabyemera natwe tukemera ibyabo ntabwo namakuza. None se muri makeya Yesu wabirabura umuntu ashaka kumusobanukirwa neza yashaka ibire y'abanyethiopie. Oya nta nubwo ari ngombwa wowe umenye gusa urabizi uzi geography si ngombwa ngo uye muri ibire y'abirabura. Yesu kumusobanukirwa ni ibintu byoroshye cyane. Wowe uzi ko kiriya gihugu bagikase babishaka kugira ngo n'ukuntu bayobora bategeka Proshoria. Bagikura kuri Egypte kuko Egypte bari abantu bakomeye bafite n'imbaraga babarwanya cyane kugira ngo uribuka na Canada Suisse bajya kuyinationaliza igihe cya Naseri. Habaye ibibazo byinshi cyane abayijusiye n'aba bari bafite imbaraga. Noneho bakata Israel ku ruhande irimo abantu bata nka province
idafite imbaraga kuko igihugu kifite imbaraga aho kiri ni nkuko wafata kibungu kayikata kwaye imbaraga bifite isireri bayikase idafite imbaraga bayitege guko bashaka kibigugu cyawo cy'abigugu cy'abene igihugu bari abagira iki okay ubwo muri rusange Yesu batwigishe baratubeshye na nubwo rwose sinzi n'igituma ahubwo byemera birabatangaza ntabwo babyumva ntabwo wabyumva wowe kuko bari abantu kuno babangaga iyo abantu bene wabo ntabwo ampere yari kugira umwana we General Titus ngende bicaba mari uko ari mugati gende bice bose n'inkota ntamu ndazari bose ntusige nu ariko icyo gihe hari hatara mu burayi bari bataremera Yesu oya bari bataramwemera n'ubundi bamwemera oya ubu baramwemera none se tuzi ko icyicaro gikuru cy'ubukristo kiri i Roma buriya si ubukristo mwebwe ntabwo bamwemera gute babohereza Musenyeri Perudi ari umuframason avuga ngo bemera Yesu gute bamwemera mu bindi bundi bashaka kumubemeza abo nyine ariko ubu ntibamwemera muri France igihe cya révolution française bafunze ama église yose bafunga aba padri bose bakuraho christianisme bayikuraho ariko baza na francmaçon nyuma baza kwigara kubera politique bagarura buke n'uyu munsi ugiye burayi se uzabona abantu bajya mu kiliziya ni bangahe uzasanga ari bake hari umuntu ukibatirisha umwana ariko mwagiye mubaza ko bimeze uyu munsi ibyo bintu bisigaye biriya bintu ntabwo babyemera ariko bo bumva tutabivamo kuko bituma babona ukuntu batuyobora bo iyo turi muri ibi birabashimisha cyane kandi twebwe twabarushaga amahirwe yo kuba dufite Yesu nta kindi dukeneye Docteur nk'umuntu wagize amahirwe yo gusobanukirwa cyane amateka yacu nk'abanyafrika ni nk'iki wabwira abigisha biyobokamana b'abanyafrika cyangwa n'abandi kuko hari n'abazungu batemera amacakubiri cyangwa irondaruhu wabigisha iki kubijyanye cyangwa wabagira ihe nama kubijyanye n'uburyo bashobora kwigisha abanyafrika ndetse n'aba bose muri rusange Yesu ukuri nk'ukuri kumuvuga mbanze ngukosore uvuga ibiyobokamana undi iyobokamana ntaribaho biriya ni iyobokadini iyobokamana ntaribaho nk'imana z'iyoboka gute ko ari yawe iyoboka gute tizo imana yarakuremye barakwigisha kwibuka imana gute niyobokadini bari abana kwigisha idini rye kuko afite izindi nyungu icyo nabwira bene wacu banyafurika nibasobanurira abantu atazindi nyungu ziri iruhande rwabo kugusobanura gusa kugira ngo umenye kuko kumenya no kwemera biratandukanye batwuburije kwemera ni uguhungabana ugomba kumenya ukemera icyo wamenye dabor nicyo gituma ubona umuntu uyu munsi yari muri iri dini ejo agiye muri indi kubera yemeye ibyo atazi ntabwo wava kuri Yesu aragumenye ngo ujya ahandi ibyo ntibishoboka ibyo nanjye ntabwo ubuhamya rwose ntabwo bishoboka wagize imana ukamumenya ukamusaba akagufata kuko si we wamufata ngo bishobore we ntabyo washobora ukamusaba akakugumana kuko we kumubwira ngo uramugumana ntabyo washobora ntabyo wabasha ntiwamubasha kandi Yesu ntafata ku ngufu n'akazi kawe okay wigira imana akwiyegereza umugumo iruhande nibyo nta yindi nyungu bakumva yuko ari ubuvandimwe Yesu akaba spiritualite aho kuba idini akaba spiritualite ubuse ntidufite ikibazo cy'abantu benshi bashobora kuba bemera idini aho kwemera Yesu nicyo kibazo dufite nk'ubu gihe hari abantu bibaza ngo ni umuhakanyi kuko igihe idini yanjye ni Yesu uzande nushaka utuzahure mu nzira untungure urebe
muri mu gasaki kanje aho ndi hose haba undyamye haba wiki bandi kumwe na Yesu sibyo amadini nagiyemo nakuri mu maseminari ndize mu afrere ukabyara na misa narayisomye bon sina yisomye ko muteri ariko narahereje ibintu byose ariko icyo gihe kuko narimeze uyu munsi kuko narimeze kiragiye sikomeze uyu munsi ko Yesu ntawe narinzi icyo gihe wabikoraga utazi Yesu oya yari ceremony yari mihango mfaka bikoraga yari mihango narinzi les prières d'ita twarufite igitabo bita les prières d'ita uzi amasengesho afite tariki ni ukamenya iyo tariki ijwi ukagira iyindi ukagira donc routine ukamenya ko njya mu misa saa kumi n'ebyiri saa moya nkaba ndi muri refectoire saa moya n'icyo nkaba ndi mu ishuri nibyo niyo rutine niyo ritime aho kuvuga ngo urambwira ngo Yesu ngo iki ntabyo nari nzi ubu Yesu wamenye se wamusobanura ute abataramumenya biraguye kereka tuganira umwanya cyane nkakwereka ubuhamya bwambayeho ibyambayeho jyewe kuko Yesu yambaye na twabanye namumenye mu bintu si dumaje kuko namumenye mu bintu bitari byiza ariko bivamo byose kubera we ariko reka mba buhamya bw'umuntu inshuti yanjye byabayeho n'umukamerune w'i Douala hariya hafi ya Centrafrique narwo ari hafi cyane ni kilometero igihumbi na umukobwa witwa DJ yigaga muri Amerika hanyuma muri train agenda asoma bibiliya umuntu wari kumubwira ati si urasoma bibiliya gute uri umwadivantiste kuko Hadija abayaga uri umumizirima umuyisilamu kuko Hadija aba yambaye ibintu bimugaragaza atoya ati ngewe nuko nshaka kumenya icyongereza vuba ati ntabwo soma bibiliya kubera kuyemera ati rero ati niba ushaka kumenya icyongereza vuba ati ni ubu testamento yo yagufasha ati soma ikiragano gishya nicyo cyagufasha atangira gusoma Nouveau Testament atangira gusoma Nouveau Testament niho yabonyemo Yesu agira ikibazo muri hostel yari arimo gikomeye atashatse kumbwira natire yacyo arisengera kuri ka katapike k'abayisilamu amaze nk'iminsi itatu afite icyo kibazo yesu araza aramwiyereka aramukemurira urabyumva ndabyumva cyane ako kanya ahita afitemo gusenga yesu ubwo uwo yesu wamwiyeretse ko abantu se bajya bavuga ko berekwa ntiyaba ari wa yesu w'umuzungu yabonye oya ntabwo yamubonye kuko mutere yumvise amarijwi yumvishijwe ntawe yabonye okay noneho agiye muri vacance iwabo ise umva umwana wa Hadija ise yari nka shezi mbizi baje kumwakira aho navuye mu ndege yambaye ipantaro atangira kugira ubwo ise atangira kwigana na nyina aramutwara ubwo niba binganiraga bageze ati ndabwira ntugire muhira bageze muhira Margreke baka umwana wavuye muri Amerika muri kamerun abaturage nkatwe arasobanurira arabwira ati papa ati nkubwire ati n'amahome azutse yasenga Yesu ariko niko kuri arabasobanurira byose bose bahita baba Kristo bose basenga Yesu amen numva rero kenshi ubuhamya bw'abandi ntabwo ndi ko natanga ubuhamya ntabayokishaga nta nyungu n'imwe mfitemo ndiko gusa ndababwira ukuntu mwibeshye ntabwo ntasengera ufite ngo ndashaka icya cumi n'amaturo ndababwiza ukuri nzi Yesu ukuri arahari Yesu ukomoka muri Afurika baramutubeje ko yinsuza kumumenya tuba twaramuyobotse by'ukuri ntabwo tuba twagize ibibazo nk'ibi kandi koko intambara mu madini ni nyinshi bo babonye solidarite abamizi nyuma bafite kubera bo ni spiritualite bamereye nabi n'uyu munsi baracyabatinya bati abirabura bafashe Yesu kuri abamizi nyuma bafashe Mahome ati ntabwo twabakira
kuko twahita tuba bamwe tukagira tuba bamwe tukagira imbaraga ntibashobore kudukoroniza ntibashobore kutwiba ibyacu tugakundana ibintu byo kudashyira hamwe biraba ni affaire yawe tuba dukuza affaire yawe niba iyo ngiye hariya ngatangira gutukare igihugu navuyemo barampa n'amafaranga ibyo birabafasha cyane hoya ari cyo njya mbona muri iyi minsi si cyangwa hirya no hino abavuga butumwa besha kubwiriza Yesu kandi ari we bavuga ko bakorera usanga babwiriza inyungu z'amadini yabo cyangwa amatorero berekana ibyiza byabo akorekana ibyiza bya Yesu Dokteri urakoze cyane urakoze cyane ku kiganiro duhaye n'ikiganiro kizafasha abantu benshi nemera ko umuntu wakwakira Yesu by'ukuri koko yagira ingeso nziza kandi ntiyagira amacakuri mu mutima we yakubaha buri wese nk'umuntu mu by'ukuri rero urakoze cyane kudusobanurira Yesu koko umwirabura nk'uko wabivuze Bibiliya hari aho ijya kubivuga uretse ko abayisemuye wenda batabisobanuye neza aho yavuze ngo Dawidi yari umuhungu mwiza w'inzobe kandi mu bazungu nta nzobe ibamo bivuze ngo nta gushidikanya dukwiriye kwemeranya n'ubushakashatsi bwemeza ko Yesu Kristo w'ukuri wapfiriye abari mu isi yose yari umwirabura yari afite uruhu rwirabura yari umunyafurika twe rero nk'abanyafurika dukwiriye kuba nyambere mu kwemera Yesu nka nk'umuco cyangwa nka kamere yacu kuko niho nitwe tufite inyungu kuko Yesu umushaka umwe cyangwa umwemere wowe ntacyo inyungu zifitwe nawe zifitwe natwe nawe Yesu umwemere utamwemera ni Yesu nyine hanyuma ikindi gusa nabwira abantu bavuga amadini bamenye guca bugufi nkawe sinzi ko wibuka Yesu akije umuntu yaramubwiraga genda ukwizera kwawe kuragukijije ntabwo mbwira ngo uzagaruke hano gushima ahubwo ngo uzaza nitura byishimo ntabwo ati ntubivuge nabari muzana yarabuye ngo nimugere muri aho mutambye rero bamenye guca bugufi nkawe byaba ari byiza cyane aho uyu munsi ahubwo ati zana ikiniki kugira ngo Yesu abashe gukora ajya gusenga handi akavuga abantu yakijije kandi atari wabakije mu byukuri barakijwe na Yesu Yesu ntigize avuga ntabwo yigize ajya ahantu ngo avuge ngo nahumuye kanaka ntabwo yigeze yamamaza ntabyavuga murakoze cyane Dr. Imana iguhereze umugisha ijwi ry'umukanguzi